Steve naramubwiye ati: "Niba wakunze umukobwa wanjye, mwicare muganire, mwese muri bakuru. Icyo muzavuga cyangwa icyo muzageraho, nzabashyigikira." Kandi koko narabashyigikiye mu rukundo rwabo. Ubwo rero mu kurusesa nabwo nabashyigikiye. Ariko buriya gushyingura impeta kwa Jackie, urumva, ntabwo bikomeye nk'uko umuntu mubana mu nzu cyangwa se Mwabanaga. mwabanaga yavuga ngo warwaye umutezi, ngo ajya kukuvuza. Uzi ko biriya bintu abantu bashobora kuba banabyizera, biriya bintu bigatuma na Jackie umugani binamwangiriza. Biriya byamwangiriza izina, biriya byatuma hari ikintu kinini cyane gihinduka, urumva? Gusa n'ubundi izina rye ntabwo wenda twavuga ngo ni izina ritagatifu cyane, ariko nanone ntabwo ari ibiryo kugira ngo rijugunywe. Urumva? Ariko Steve nawe avuga ko ngo ibyo bintu, ukuntu yabivuze, yewe byagaragazaga rwose ko ibyo bintu atabyemeza neza, ahubwo byavuzwe na Urwaye bwigeze kumushinja buriya yaramusanganye bwa bundi Jihadi yamushinjaga. Imitezi ngo iki? Jackie yarwa mutezi. Cyane, sinzi aho bivuye. Inde? Buryohe TV. Kaberovi kazi gusesereza sha. Jackie yararwaye umutezi. Ngo umutezi Kaberovi kazi gusesereza. Umva Jackie. Icyubahiro kindi wari ukeneye ko nzagupfukamira, ntabyo ubonye. Njyewe ntabwo ndi umucakara w'abana b'abantu. Ngenda uba umukozi, ngenda kwanga korera ipinda nkatanga menya nari ruhiye, ariko umwana w'umuntu ntabwo azaza kumindura umucakara, urumva? Ntabwo impeta wari waranyambitse ndaje ngite muri tuwarete, nunayikenera uzagira ufata akaboko kawe ukayoreshe mu mabyi uyikureyo. Si Jackie ko arakaye cyane. Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri films zacu, turabakunda cyane kandi tubahoza ku mutima. Ngira ngo nk'uko mwabibonye, ndi kumwe n'umugabo bita Kamaro. Ejo Kamaro yagiye mu muhango ngo wo guhamba impeta. No gushyingura. Bavuga guhamba sha. Hati impeta Muhereje banayihamba. mikrofone n'ufata iyi ngiyi kuko ngende Impeta mudage. banayihamba. Impeta yo banayihamba. Uretse gato ufate ino mikrofone nkwereke. So ndi kumwe nanone na Njuga nk'umusesenguzi wabonye ukuntu umuhango wo guhamba wagenze. Njuga, Ntabwo bimeze nawubonye, nta nubwo nari mpari. Wakurikiranye umuhango? Nabibonye kuri YouTube. Yego. Nk'uko wabibonye niko nanjye nabibonye. Urumva, reba. Reka tubanze turebe iki. Iki ngiki waracyita cyakura. Reka twongereho amakara. Ongeraho amakara. Banza ubikureho, ariko banza ubikureho. Ariko abantu banini bapfa iki no kurya? Eh? Ariko inzara irenda kubica kandi. Banza ukureho ino ntuza, banza ukureho, wongereho Njuga. amakara. Urashya, urashya. So ngira ngo murabizi, nk'ibisanzwe twebwe hano dukora content, ariko none turimo turarya, tukagenda twiganiraho gake gake, ari niyo mpamvu mubona turi isugira aho urakomeye sha, uri keza. Man, njyewe rero ntabwo nicara hano haboro, man, harimo imyotsi. Harimo imyotsi, iraje. Oya, irahita ishira. Oya, ntabwo nakwicara mu myotsi, urabizi nawe. Irahengamye. Leta yigira neza. Kandi ibyo biryo birameneka. Irahengamye, mwana, uretse gato. Gasuku umennye izi nyama. Uretse gato, uretse gato. Nyine Kuryo se kuryo, ntabwo iri stable, mwana. Iyo mbabura igiye kubaraza ubusa. Ntabwo iri stable. Hasi ureke atekera ku mbabura, mwana. Oya, uzi impamvu se? Eh. Buriya amakara ateka neza bikomeye cyane. Uzi umuntu wangiriye Abanyarwanda babimenye. Uzi umuntu wangiriye inama? Ni Ibintu Njuga. byatetswe n'amakara. Eh. Ifiriti yatetswe n'amakara, ifiriti yatetswe na gaze, ifiriti, izo firiti zombi ziratandukanye cyane. Fasha gutya. Ni ukuvuga ngo ifiriti yatetswe n'amakara biryoshye cyane kurenza yatetswe na gaze. Wowe izo hotelera ibyo bintu Ntabwo bibwirwa n'iki? nabyize, ariko nariye izo ndyo zombi, kandi njyewe nkunda guteka kuko nditekera. Njuga, banza ubaze Kamaro ku muhango ejo bari bagiyemo. Man, njyewe wimbaza kuri biriya bintu bya Jack na Steve kabisa, nta mwanya mbifitiho. Ariko Steve yahoze ari umushuti wawe. N'ubu ni inshuti yanjye, nyarisa hari Ariko ikintu ajya gushaka twapfuye. ntabwo wigeze umugira inama? Njyewe Steve naramubwiye Ibyo ati birayi urumva washorerana. Mishyiremo, mishyiremo. Washiramo. Steve naramubwiye ati: "Niba wakunze umukobwa wanjye, mwicare muganire, mwese muri bakuru. Icyo muzavuga cyangwa icyo muzageraho, nzabashyigikira." Kandi koko narabashyigikiye mu rukundo rwabo. Ubwo rero mu kurusesa nabwo nabashyigikiye, urumva? None se amakuru arimo aragenda avuga ko uwahoze ari nako uwari MC mu bukwe cyangwa se wenda mu ishyingiranwa rya Jackie niwe muntu wabizambije koko, nibyo se? Ngo ibyo biravugwa na Jackie ko ngo habayeho gufuha kwaturutse kuri Binovia, urumva, akaba ari nawe muntu warekuye roketi bwa mbere, agashyira Steve kuri nuze kuri kabyindi, urumva, akamugira gute, akamuhostinga, ari kubyumva, kuri View Nation. Hanyuma akaba ngo yarabikoze cyane cyane kuko yakomye no kwivanga mu rukundo rwa Jackie nande na Steve, bitewe n'uko ngo yari yaratewe indobo nande na Jackie. None se ibyo uko Jackie we yivugiye ko ibyo ngibyo, wenda sinzi ukuntu byaje, ariko Jackie yivugiye ko Steve atamusambanyaga neza. Ntabwo mbizi kuko none se ngewe ko ntabangu. Muri audio numvise, eh? Si yabaga ahari? Muri Se nabaga mpari. No. Byo Kamaro ntabwo yarabizi ibyo byose. None se njye na bana na Jack Papa bro. wa Jackie. Njye ngaho nyumvira, ubu se umukobwa wawe yaza akambwira ngo umusore ngo yamfubije? Oya, ibyo nta hantu bihuriye. Ese igipimo gipima umuntu ko atapfubye ni iki? Ubwo nyine ubwo Jack ntukizi, ubwo uzabaze Steve. Ko nawe rero Ntabwo waje kumva n'ibyo Steve nawe yaje kurekura. Eh? Steve nabyumvishe, ariko uyu muriro Yavuze ngo ibintu iki ari? byinshi bigiye bitandukanye. Ariko buriya gushyingura impeta kwa Jackie, urumva, ntabwo bikomeye nk'uko umuntu mubana mu nzu cyangwa se Mwabanaga. mwabanaga yavuga ngo warwaye umutezi, ngo ajya kukuvuza. Uzi ko biriya bintu abantu bashobora kuba banabyizera, biriya bintu bigatuma na Jackie umugani binamwangiriza. Biriya byamwangiriza izina, biriya byatuma hari ikintu kinini cyane gihinduka, urumva? Gusa n'ubundi izina rye ntabwo wenda twavuga ngo ni izina ritagatifu cyane, ariko nanone ntabwo ari ibiryo kugira ngo rijugunywe. Urumva? Ariko Steve nawe avuga ko ngo ibyo bintu ukuntu yabivuze, yewe yagaragazaga rwose ko ibyo bintu atabyemeza neza, ahubwo byavuzwe na Oya, biriya nicyo bita, ni ukuvuga ngo nyirabayazana w'ikintu, urumva, ugashamikira kuri icyo kintu umuntu yavuze, ariko wowe ibikuvuye ku mutima wowe ubizi. Kandi ubivuze kubera impamvu ko atabivuze mbere se, mu gihe mbere yuko amuterera ivi ntabwo Ibi bivuze ngibi ngo urabona yarabivuze. bitazimije story ya Regis na Mike. Oya, ntabwo yari story nini, yari story isanzwe, ntabwo yari story nini Ya kabisa. story ya Regis na Miki. Yari story ntoya cyane. Hari umuntu ukubwira ngo abakobwa bose uko bari hano ku isi ntabwo ari abacu, urumva? N'umukobwa ntazibeshye yuko abagabo bose uko bari hano ku isi ari abe, urumva? Ibyo bintu bazabashe kubitandukanya. Rero niba Regis yihangane, byaranze, umukobwa yafatiyeho akomereza aho byari ngombwa agakomeza, naho byari ngombwa agakomeza, hari igihe bizanga agakomereza ahandi, urumva? Bajye baza bagende, tuzatubona abandi. Hari igihe buriya umuntu Erega Kasuku, ubuzima ni cercle vitesse, mugani wa Nshuka. Abakobwa bo muri showbiz urabizi ukuntu babayeho benshi. Uba usanga uyu munsi ari hano iwanjye, ari iwawe, ejo akaba ari kwa Njuga, ejo akaba ari kwa Kamaro, ejo akaba ari kwa Titi Brown, ejo akaba ari kwa Makaca, ejo akaba ari kwa Nde. Ni uko abakobwa bameze. Ni ukuvuga ngo rero kwa Regis wenda n'uwamumenye ariho ageze. Ariko hari ahandi yari yaravuye. Byari bikwiye se koko urumva ko Jackie agira umujinya w'umuranduranzuzi akajya guhamba iyo mpeta nk'uko yabivuze? None se urumva yari asigaje iki? Ahubwo Jackie nta n'umujinya agira. Ukimara kubona ikiganiro nk'umukobwa muryamana, sibyo, akuvuze ngo urwaye umutezi, ukakibona yanaguteye indobo, ubwo guhamba impeta aribyo bintu byaba bigoranye? Erega nta muntu utagira umujinya. Ahubwo ikintu cyo nakemeranya na Jackie ni ugukoresha wenda imvugo nyandagazi muntu uze muri wenda mu ma interview gusa, nabyo mvuga ko yabitewe n'umujinya, nabyo yabitewe n'umujinya. Umuntu aragukatiye, urumva, aragiye yavuze ibintu byawe byose mwakundanaga, yaragutereye ivi, mugiye kubaka famille, urumva, nako mwana abanaga, arajyana avuze ko urwaye umutezi. Ubwo gufurashinga impeta muri iri ntwari nibyo bintu byakabaye byaca igikuba. Ariko Ko abantu se bavuga ko ngo Steve yashatse Jackie ashaka hit, kuko ngo byaje kuvumburwa ko ari n'umuhanzi. Nyine indirimbo ngo igiye gusohoka ye na Benovi. Wabyumvise? Eh. Njuga, wabyumvise? Oya, ibyo ngibyo ntabwo ari ukuvuga ngo ni prank bari gukora. Ntabwo Jackie ntabwo azi gukora prank. Niba barashatse No, ariko Steve we yarazi gahunda. We ntabwo ari Yarazi ko prank, yubatse. nta Oya. prank irimo. Steve we yaravuze ati: "Kanshyire Jackie mu rukundo, mutere rivi." Njyewe ariko ndi kubitekereza, urumva, ni nayo mpamvu njyewe buriya nubwo bavuze ngo Jackie kuki nagiye ngo mu muhango wo gushyingura impeta, nahise mvuga ati: "Kuki Steve we yambeshye akambwira ko akunda Jackie?" Urumva, ntambwize Ariko ukuri n'umukoboyi barakundanaga. banjye barakundanaga man. Barakundanaga, ntabwo byari prank. Jackie yaramaze no guhinduka bro, ntabwo Jackie ubizi. bicara, Jackie yaramaze guhinduka, ahantu hose urumva? bajyana. Jackie ntabwo yari agitukana, yari amaze guhinduka. Yaramaze guhinduka gute kandi baramusomaga? Na kabiri- Biza kuviramo Biriya babiganiriyeho, nakubwiye ngo hari story, urumva, baganiriye. Steve aramubwira ati: "Ubu ngubu Jackie, ko mbona uba usa nkaho udashaka kunyumva, ubu ngubu ntushobora no kugenda hanze ugasomana n'umuntu ukaza ukambwira ngo nta kibazo, ngo birasanzwe." Urumva, Jackie aramubwira ngo nta kibazo, ngo nanabikora ngo rwose, ngo ibyo ngibyo ngo rwose ngo ushobora kubikora, ngo urumva ntacyo yabigutwara. Babanaga mu rugo. Yabaga kwa Jackie. Narimbajije nyine, babanaga mu rugo. Yabaga kwa Jackie kuko yari atarakwa, yari atarajya mu murenge. None se umugabo yataga iwabo wa Jackie? Iyi Steve yabaga kwa Jackie. Ejo Jackie azatanga imyenda ya Steve. Eh? Ejo azatanga imyenda ya Steve nyine. Ngo we yaburetse gato. Ni ukuvuga ngo ejo Jackie n'imyenda ya Steve azajya kuyitanga, ahamagara abanyamakuru. Atazavuga. Oya, sinzi niba azahamagara abanyamakuru, ashobora no kuba umumotari akayimushyira. Cyangwa se agahamagara mushiki wa Steve akayimuha, ntabwo yabura ukayimugezaho. Press conference y'imyenda ya Jackie ya Steve nayo izaba. Hazaba press conference yo gutanga imyenda. Ntabwo yabikora. Ejo ubundi Steve mu busanzwe yakoraga iki? Ni umukwaferi kuva kera, niko kazi kiwe. Rega Steve ni inshuti, ni Aga ni inshuti yanjye, ni n'inshuti yanjye cyane. Ni n'inshuti ya Kasuku. Baraziranye kuko ni n'inshuti ya Bamuzosi cyane, kuko anywera hariya kwa Bamuzosi. Oya, uretse n'ibyo, Steve urumva ni inshuti ya KIP Kadunde, banakoranye n'amaririmbo. Kadunde kandi nawe ari mu muryango wa Kasuku. Urumva? Ariko hari akaririmbo Steve yaje kumuririmbira. Akaririmbo kagenda yakoranye na Syntex. Oya, iriya ndirimbo ye na Syntex ndayizi. Bareke ariko bagende. Bareke bagende. Njuga. Ako Steve azi kuririmba. Wowe ruriya rugo wari wararuhaye igihe kingana gute mu mutima wawe? Oya, njyewe numvaga Jackie nyine yarahindutse, ariko ntago njyewe birayi boro nagira. Mu by'ukuri ntakubeshye, njyewe nk'umwe mu bantu wenda bashyize Jackie kuri social media, cyangwa se nko mu bantu bamugira inama, baramufashije kugira ngo ave mu buzima yari arimo buciriritse, wenda azamukemo gake. Ruriya rugo nari naruhawe umwaka, ariko sinari kubaca intege. Urumva muri irya mukuru irashimwa. Umva indirimbo. Igitego kimwe hari uburwayi bwigeze kumushinja bwo yaramusanganye bwa bundi jihadi yamushinjaga. Imitezi ngo iki? Shakira rwa Mutezi. Cyane, sinzi aho bivuye. Inde? Buryohe TV. Kabenovia kazi gusesereza sha. Jackie yararwaye umutezi. Ngo umutezi ya Kabenovia kazi gusesereza. Ikihe? Umva Jackie. Icyubahiro kindi wari ukeneye ko nzagupfukamira, ntabyo ubonye. Njyewe ntabwo ndi umucakara w'abana b'abantu. Ngenda uba umukozi, ngenda kwanga kurera ipinda ngatanga amenya nariruhiye, ariko umwana w'umuntu ntabwo azaza kumindura umucakara. Urumva, ntabwo impeta wari waranyambitse ndaje ngite muri tuwarete, nunayikenera uzagira ufata akaboko kawe ukayoreshe mu mabyi uyikureyo. Se Jackie ko arakaye cyane. Njyewe Jackie nta mikino ngira, nakubwiye ngo wanyize. Noneho wanyigagaho bino binyamakuru nanjye. Umugani barashyashyariza. Barashyashyariza. Ngoma. Ngo siko Jackie nta mikino agira. Jackie warakaye, icyo ni cya Burezi. Nyine ibintu byo gushishamo abantu nka Jackie rero. ukagira ngo nyine yishimye. Kandi ari gusaza, ariko gusaza. Oya. Urumva? Bano banyamakuru, njyewe uzi impamvu ntajya ntanga ibiganiro ahantu henshi? Ntizeye, uri kumva? Ni ukuvuga ngo ushobora kugenda noneho ugira ngo arimo araseka, uri kumva? Kumva arimo araseka ati cyishyiriyemo desa, ati izi ni desa zigiyemo. Zigiyemo. Aka ngaka ni akabiroro. Jackie wa mugani ajya atanga content, ndakurahiye. Ariko mana yanjye. Aze ubundi uri guseka cyane. Mba ndimo ndaseka. No, hari umunyamakuru niba yitwa nde? Edo. Ejo Jackie umuhango Kimana. Tuzakugura nko mu weekend. Ngo Jackie ngo asubiye kuyikura mu mabyi. Iki? Ya mpeta ngo Jackie asubiye kuyikura mu, kandi ngo Jackie yaragiye gute? Yaragiye mu gukoresha bwiherero. umusarani. Yagiye mu bwiherero ngo asubiye kuyikuramo, urumva? Noneho mbabwiye Jackie, ni Jackie, ntiwijya muri iyo toilette z'aho ngaho, ntijya mu zo hirya, bavuze ko ugiye gukuramo ya mpeta, kandi nanifurashinze bireba. Ni ukuvuga ngo Nose abana ntibashaka kumenya iriya mpeta mwakoreye ibya fura mbi yari buhe bwoko? Yari original. Oya, iyo bifasha. Bazanye impeta yenda gusa n'iriya. Abariyo nuza Jackie se ashyingura. Iyo mvugo ntabwo ari nziza pe. Ahamba. Oya, nyine nta nubwo binavugitse. Gushyingura. Ajugunya we, reba tuvuze iyo. Ajugunya iriya yafurashinze muri toilette, urumva? Ni iya nyayo. Jackie yaravuze ngo iriya mpeta yindi baramutse anayigurishije cyangwa akanayigumana, ngo imizimu ngo yazazamuka ngo ikamufata ngo ivuye kuri Steve, urumva? Arayifata Jackie, arayitwereka, twazanye n'umuntu wo muri Mbese kama bijuteri. Steve ni umuntu ki kuri wowe, turetse iby'ubukwe bwa Jackie na Muzi? Njyewe Steve ni umujama wanjye, Basangira man. amayoga. Oya, si amayoga, ni umujama tuziranye mu buzima bwinshi, umuntu tuziranye kuva 2010, man, tuziranye imyaka None myinshi. se wumvishe ko umujama wawe bagiye kumushyingurira impeta, wowe wamugiriye inama? None se Steve naramubwiye, nabwiye Steve: "Wowe ntiwiteze abantu, urumva, wowe na Jackie ntimutongane," urumva, kuko Jackie urabizi nawe ni iki, ni umusazi, urumva. Ngiye kubona mbona Steve yumviye inama za Benovia wishakiraga inyungu za views, uri kubyumva? Ariko yatumye channel Beno Yazamutse. Reka reka. Ubundi yajyaga igira abantu 200 nko mu byumweru 7, urumva, ariko ubu ngubu ifite Kubita mu ibihumbi 1000, 3, 3 byabaye 4, 7 byageze. Abantu bayimenye. Urumva rero Benovia nawe abyungukiramo. Urabona bitaza kuza kumugusha mu makosa nawe Inde? naramuka akomeje iriya content? Benovia se? Kuko urumva bakomeje kumushyira mu mwandiko cyane. Urumva bitaza kumugusha mu makosa? Oya, Benovia nawe ngiye buriya we. Umubura wayijimye. Benovia, urumva, tugendeye ku byo Jackie yakoze, urumva, tugendeye ku byo Jackie yakoze, urumva, Benovia yabigizemo uruhare runini, sibyo? Urumva Benovia, Jackie yivugiye ko ngo Benovia yamusabaga. Amusaba ku bintu. Gusa urumva ariyo atariyo mpamvu wenda Benovia nawe yashatse kwihimura? Nyine yarihimuye, ntabwo wabona gukunda aseka, yasekaga igitwenge nk'icya nyiramugwera wa wundi wari utuye kuri 40, urumva. Jackie nawe, ariko tutabeshye, Jackie nanjye ni ubwa mbere numvise avuga ngo hari umuntu wamusabye ku bintu, ni ubwa mbere pe. Ubundi abantu bose bagiye bamucamo ntajya bavuga. Jackie? Oya nyine, Benovia we urumva ari impamvu yamuvuze, ni uko bari bafite crew, urumva, bakorana music, bakorana nyine ibintu byinshi n'ibiganiro n'ibya B1. N'ibyo kwamamaza n'ibiki, uri kubyumva? Noneho Ariko Benovia baramwirukanye muri B1 se, kuko ntabwo bakijyana kandi ari crew imwe. Baragenda, umwe wese agakora ibye n'undi agakora ibye. Nese ziriya ndirimbo ko bazifatanyije, baraziperformingana cyangwa? Oya, umwe aririmba igitero cye, urumva, akava kuri stage, n'undi nawe akagenda akaririmba igitero cye. Muri vestiaire se? Muri vestiaire. Vestiaire ba. Ntabwo baba bicaranye. Baba bicaye mu kabari, tempo iri nka hariya n'indi. N'indi iri nka hariya. Agahamagara uwo hariya ngo aze ashimishe abafana, akajyaho. Hanyuma rero icyo gihe ngo mu gitaramo Benovia yakomeza yaupdatinga nde, mu gitaramo cyabereye i Rubavu, yaupdatinga Steve, amubwira ati: "Jackie ageze kuri ino étape, uyu munsi agiye ahangaha, asuhuje runaka, asuhuje uriya mujama, aramuhobeye, amukoze ku ibere, agize gutya." Ariko urumva Benovia ibyo byose akabikora kugira ngo akunde agire gute? Ababaze Steve. Atandukanye Steve na Nuza na Jackie. Kugira ngo Jackie se amukunde? Oya, yashakaga kumwihimuraho kubera ko Jackie yavuze ko atazongera gukorana na Benovia, bagasesa imikoranire. Nicyo nyine. Ni ukuvuga ngo umuntu bita Benovio, ubukwe bwa Jackie cyangwa se urugo rwa Jackie niwo rurangije. Sha, bavuga ko ari we ruri, mvuga ngo ni amashyiga atatu yavanyemo rimwe. Jackie akimara kurongorwa n'ubundi yavuze ko atazigera acika imihanda. Ubwo urumva ibyo ngibyo nabyo bitamusenyera? N'umugabo yarigariye imihanda, bose nabo muri entertainment. Ariko umugabo ngo yari amaze gutandukana n'abagore bagera kuri batanu. Bashobora no kuba barenga cyangwa bakaba bari munsi yabo, urumva. Urumva rero Ni uburenganzira. Biriya nta n'igitangaza kibirimo rero. Nta bya danger rwose, ibyo numva nta bintu bya danger. Umaze gutandukana bangahe? Nyinde? Wowe. Njyewe nta mugore n'umwe nigeze ntandukana nawe. Umugore tubana niwe mbana nawe, niwe wa mbere nashatse. Njuga, wowe umaze gutandukana bangahe? Ntabwo ni n'abana n'umugore njyewe. Aho murara nabo nta kibazo? Ahubwo abo watandukanye nabo wabaye wibarira abawe. Njyewe se? Urabura kwibarira abawe. Urumva mbana n'umugore n'iri Uriya wawe na Socrate. Sawa, wagera Dina, benshi. urumva, ba Dina. Tubatangaze se? Ah, byihorere. Tubasiye kuri kabyiniro. Abagore bawe tubasiye kuri kabyiniro. Ubu se ufite umugore mushyashya? Kamaro, banza umbwire, sibyo? Ni ukuvuga ngo umuntu bita Byakunda Jackie kubaza rero ibintu by'abandi. Buretse gato. Agasiga. Buretse gato. Kandi Buretse gato, umuntu bita Twagarura ibya Dina. Oya, buretse gato. Umuntu bita Jackie, umuntu bita Jackie ko yavuze ko nanone kandi yihigiraga ibiceri ku giti cye, uwitwa Stevo we nta kaboko yajyaga ashyiramo? Ashyira mu ki? Nyine kwa Steve Jackie ariko kugira ngo yavuze agire ikintu. yuko yakoze ubukwe bw'amafaranga menshi. Stevo. Ngo niwe semubuku. Stevo, ni ukuvuga ngo Stevo. umva ikintu gihari se, ikintu gihari, Stevo ubukwe ukimara, umuhango wo gutera ivu ukimara kurangira, Steve yahise ahagarika amafaranga bitewe n'uko ngo yari yamaze guspendinga amafaranga menshi muri kiriya gikorwa. Noneho Jackie we akomeza gutegereza ko Steve akomeza guspendinga amafaranga, ariko abona ntibiri gukunda, batangira kugirana utwo tubazo ngo Jackie ngo akabwira Steve ati: "Ndashaka kujya muri salon." Steve akamubwira ati: "Nta mafaranga mfite." Jackie ngo akijyana. Nshaka gukoresha inzara. Urabizi ko Jack aba ashaka kwiterekeraho inzara, asa neza, urumva, n'imisatsi n'iki, Jack mwe akabyikorera. Urumva rero aba bano bombi bari bafitanyeho target, buri muntu yari afite undiho target. Steve ashobora kuba yari afite target yo kugira fame iturutse kuri Jackie, kubera ko ari umu influencer, urumva, kugira ngo yaupdatinge music ye mu bundi buryo bushyashya, kuko yari amaze igihe kinini atayikora. Akavuga ati: "Noneho mubicishe mu rukundo, urumva, nereke Jackie, urumva, ko mukunze, mutere rivi, mpite menyekana. Nimenyekana, saga yo gutandukana na Jackie nzahita ndropinga." Ntibyagutangaza ko ejo mu gitondo babona dropinze umuzigo mushyashya, cyane cyane ko nabonye yari ari no muri studio ya View Nation na Benovi. Njuga we, tugana ku musozo, ni icyo wowe wabivugaho, uko ubibona mu mboni yawe? Oya, ibi bintu ngewe ndavuga ku bijyanye na YouTube n'aba YouTube. Aba YouTube muri gukomeza gukoresha amakosa, abantu muri gukoresha ibiganiro, urumva? Ati gute? Murabaza nyine ibintu, mugashyiramo ibintu by'imyunyu n'iki. Nk'ejo bundi, wenda tuvuge nka kino kiganiro kimaze gukora dusoje, nihazamo ikosa, uzaba uri mu bantu barimo barahungiza, urumva, uba bahungiza cya kibazo, uvuga ati: "Bagifunge, bagifunge." Bamufunge. Kandi ari mwebwe bagitera. So rero njyewe ndi gusaba, njyewe ndisabira RIB muri make. Ndisabira RIB ntikarebe njye wavuze biriya bintu, ijye ireba ababimbajije, kuko wowe numbaza amafuti, urumva, ushobora kunyerera. Nshobora kunyerera. Oya, iyo umuntu ari imbere ya Urumva? kamera aranacikwa, bro. Aranacikwa. Uracikwa kabisa. Uracikwa, ukabivuga nkaho wari uzwi uri kubivuga in box. Bitewe n'ubumenyi cyangwa buke iki. se, cyangwa bitewe Ntabwo ari ubumenyi buke, ntabwo ari ubumenyi buke. Nawe ntabwo ari ubumenyi buke, hari igihe ucikwa ugashiduka N'umuvuzi w'amagambo mu bukwe hari igihe acikwa akavuga Acikwa, ijambo. Yego, urumva. Ritari ryo. Noneho mwebwe amakosa mukora, nta nubwo mubikate ngo mubikuremo, muhita mugenda mukauploadinga icyo muba mushaka Niko kabanza. Ako niko Ako kabanza. niko kabanza. Niko kabanza. Niryo kosa mukora. Mwe mukora ama insolite. Nk'uko RIB ikomeza gutangaza ko ivuga ko abantu bavuga imvugo nyandagazi kuri YouTube, kandi ari mwe muba mwabifashe nyine, abantu b'aba YouTuber, urumva, muba mushaka ama views. Nubishyiraho wumva ko ari imvugo nyandagazi wauploadinze, bajye bahana wowe wauploadinze Rwose, kabisa, imvugo nyandagazi. Wasensibilije. Yeah, waba wasensibilije, yeah. Kuko njyewe ntabwo numva ko wajya guhana runaka wabivuze kandi ari wowe ugiye kubishyira ku mbuga nkoranyambaga. Yego, murakoze cyane rero kuba dukurikira tanu kwa tanu. Hano twa turi kuri Kabyindi, nari ndi kumwe n'abasore banjye, kandi ngira ngo ibitekerezo batanze mwabyiyumviye. Nongera kubwira abantu ati mugende mukore follow kwa Abdul Hagenimana, ubundi mukomeze mwibonere uburyo Yo. mukorera amafaranga online. Nongera none kubabwira kandi abantu mukeneye amatelefone meza cyane, abantu Ni Rujama. Ni Rujama uretse. Yes, nanone nongera kubabwira nti bantu mukeneye ibikoresho byo mu nzu kandi bikozwe mu buryo bwa kinyarwanda, mugane Oya, kuri Ubabwira Sofa Rujama, kutavuga Light Rujama. Business. Reka tukuvangire natwe Rujama Phones Shop. Twamuvuze Rujama ariko. Hanyuma nkwibutsa ko ahantu wasohokera Ushaka inkweto nziza, shaka umuntu witwa MPC Padiri. Yes, bantu mushaka kwiyogoshesha, ntimujye kure. Ahangaha i Nyamirambo, Cosmos, mugane abitwa Head Office Salon. Abashaka kurya neza no kunywa ahantu heza mu kabari keza, bajye muri Hasta La Vista mu Miduha. Hasta La Vista mu Miduha. Miduha. Yego.